nuko kiriya gisambo bakirasa nta wundi muti yo kubifunga barabifunga beje ugataha tumwagenera ibindi bisambo biri hanze anga birimo kudukurikira umuti ni kubirasa singira ngo nkuko mubibona ahanga haturi turi inyabugogo ku kiraro cyerekeza mu gasyata tumaze guhabwa amakuru yuko hari igisambo cyangwa se bakunda kwita abamarine bashikuje umuntu telefone kandi telefone ifite agaciro bakirukanyira muhari hasi nk'uko murimo kubabona hari umwobo bagiye mu mwobo mindani kandi umwobo muremure cyane bihishamo ubu rero ubwo tumaze kuhagera hari inzego z'umutekano turaza gukomeza dukurikire tuze kubaha amakuru yimbitse nk'uko tukomeje gutegereza turaza kubaha amakuru yimbitse uyu ni umwe mu bantu bari bari hano kandi n'umwe agerageje kwinjira muri uriya mwobo nahoze mbabwira yuko ari abamarine bashikuje umuntu ndetse kandi bakajyamo none nagira ngo ubwire abantu badukurikiye nkawe muntu wabashije kuba wageramo hariya wasanze byifashe gute hano hasi harimo ibirometero bibiri kugeramo ni ukugenda ukoresha inda uryamye ngo ntago wahagarara nta nubwo wapfa no guhindukira uko wagiye ni kugaruka ariko aho icyo gisambo cyari kiri uragenda ugahagarara muri ferabeto zihagaze gutya ni mu ntebe zihagaze muri rogare aho muri rogare rero niho twabashije kumusanga twamusanzemo bigenda gute twamusanzemo tugiye kumuzana mugenzi we wundi wari imbere yanga ko tumuzana ariko abantu benshi bakunze kuvuga ati hari n'igihe baba bafitemo ibyuma nta yindi nzira irimo ibyuma ntabyo bafite gusa ikintu baba bafitemo ni tineri none bisanzwe bikunze kuba hano muri Nyabugogo oya njye ni ubwa mbere nari ngiyemo dufatanyije n'ubuyobozi kugira ngo dushakishe icyo gisambo muri make nagira ngo dusobanurire amakuru yimbitse ku badukurikiye ni igikeya yibye kugira ngo ajye muri uriya ni telefoni ya samusinge telefoni ya tatu ya samusinge uriya yibye byagenze gute bamushyikirije polisi kujya gutangaho ikirego ntabwo wibwe ajya gutanga ikirego kuri polisi ntabwo nzanare hari abantu mu bantu bari hano bakomeje kutubwira ati we yanahavuye yakomeretse wibwe yakubitswe n'ijisho barimenye na hano hose yakomeretse urakoze cyane sawa naho ibisambo n'ingegera nyine ni mu nda cy'ingegera nyine ajya gushikura uwo muturage telefone wari uhari twaje nyine nk'abatabazi kuko dukorera hano ku muhanda twaje nk'abatabazi nyine umuntu avuye ati mwinjiremo mugende mumuzane n'abapolisi bari bahari abandi mumuzane n'iyo telefone nyine twabizanane nyine ubwo tugezemo nyine igisambo twakibonye ariko kubera nta bwisanzure bwari buhari twabashije kuvugana nacyo
mwakigezeho neza yego ndavuga navuganye nawe akubwira ngo iki sanze ari kunywa tineri gusa twamubajije twamubwiye ati zana iyo telefone ngo ntayo mbahaye noneho mujya mwaramubwira ati uraza se ngo tugende ntawumura ntacyuha aravuga ngo ntabwo nza noneho ngo tineri yari manywa mujya mwa abayimwatse abayimwatse ari impereza banyijugunye nyine harimo ikizenga kinini banyimenye mu mazi nyine ubwo nuvuga ngo kiki gishaka kuza hawe bushye bwishi nyine utuza nk'ababyigana tugaruka nyine urimo mujama aravuga ngo mureke ngiye ngo ndakingo ndamwigo ndakizanira ngo ndamwizanira mwagiyemo muri bangahe twari abantu nka bane bane twari bane nguko mwagiyemo muri bane muri abo bane hasigaye mu harimo ari bibiri harimo igisambo n'umuntu twajyanye mu hasigaye mu igisambo kuko igisambo tugera iyo igisambo twavuganye nacyo uwo muntu twari kumwe we baraziranye baganiye ku buryo buhagije baganiye ku buryo buhagije byari bisanzwe bimenyerewe hano muri Nyabugogo kuba bashikura abantu cyangwa kwiba abantu bakaba bajya kwisha muri uriya mwobo cyane bibaho inshuro nyinshi cyane barabashikuza cyane rwose bivuze ngo bahakoze nk'indake yabo cyangwa se n'imundiri y'ibisambo kabisa reka tugushimire ku makuru duhawe ari bi birakoze so turacyari aha ngaha natwe turaza kubaha amakuru yimbitse mu kanya uyu nguyu ni umwe mu bagerageje kugera muri uriya mwobo kugira ngo abashe kuba bagarura icyo gisambo reka dukomeze dutegereze turaza kubaha amakuru yimbitse mu kanya murangirije yagutera icyuma agiyemo akakwiciramo tubwire niwe mukarani ni njye mukarani wize ku nyundo tumaze kujya hano Nyabugogo batubwiye ko hari igisambo cyashikuje umuturage telefone kandi telefone ifite agaciro none wowe wagira bimwe mu makuru make dufite rwose ndayababwira nk'uko ndi umuturanyi w'ahangaha kuko nkorera ahangaha umwe muri bariya batubwiye batuye mu kiderenga iwacu ni Nyarugenge ntago ntuye hano ariko nywera agacupa hano n'ubu niho mvuye bivuze ngo ni amakuru yimbitse ufite ku byabereye hano ahangaha ndayazi kuko nasanze umumama arimo arira nk'uwabuze kwasiteri yuzuye umuryango we arimo kurira nk'uwabuze kwasiteri yuzuye umuryango we usanze arimo kurira bigenda telefone amabanga yari ariho si njye wayashyizeho ariko wa mugabo we mubanze mwumve ko ikibazo hano kiratubangamiye ubundi wa munyamakuru we mwiriwe wigizuma mwiriwe ikibazo kibabangamiye ni iki banza urebe hano munsi y'ikirenge tujye no kuri polisi nusanga batakizi urumva bakizi mu buhe buryo ku gisambo cy'iby'amagare atandatu turagikurikirana kinyura muri iyi rigori yose icupa rya nkatiyemo hariya none urumva ko wageze muri iyi rigori wahabonye gute rero umaze kugeramo cyane yuko bamaze kutubwira yuko akenshi ibisambo bimaze gushikuza abantu ariho byerekeza hano umva nkubaze reba aya samenyo cyandiye umva wa mugabo we aya si amenyo byandiye Thank you.
Ngira ngo rero nkuko mumaze kubibona twe tumaze umwanya munini dutegereje kiriya gisambo nkuko cyagiye mu mwobo abantu bari benshi cyane kandi umaze kubona yuko ubuyobozi cyangwa sinzego z'umutekano birangiye kivuyemo cyemeye kikamanika amaboko reka ngushimire cyane we tubana mu buzima bwa buri munsi kora subscribe kugira tubashe kubana mu buzima bwa buri munsi ngaye nguko rero urabona ko abaturage bari benshi cyane ahanga twe turi ni Nyabugogo mu muhanda werekeza mu Gasyata reka tugende turabana natwe ngo nguki tubwire ndishimye cyane ndishimye cyane kora cyaki kintu bakifashe icyo nasaba president wa Republika cyaki kintu bagihane by'intangarugero cyaruhije abanyarwanda no munsi nibashaka bakira se rwose ako ngo ni ibintu bimenyerewe yuko bakunda kwiba bakajya muri uriya bajujubije ababyeyi hano Nyabugogo umubyeyi aca nkano saa 11 bagahita bamwaka ibyo afite bagahita binjira mu myobo tubwire cyagisambo kinjiye hano saa moya za mu gitondo kandi batubwiye saa tatu tubwira muze nuwo atambutse njya ku kazi umwana w'umuhungu ariko bakimushimuza telefone baragundagurana gihita kinjira mu mwobo bashaka n'abakarani na polisi ngo barebe ko bakizamura kirabananira reba saa kuri we cyongeye kiviriyemo n'abagiyeyo ndetse na polisi bakomerekeramo baragara ni umwe muremure ngo umuhanda ryiriya ni kure cyane kandi ni ibisanzwe hano ubutumwa wagenera abaturage cyangwa se nk'uko inzego z'umutekano zahamaze umwanya kandi zirindiriye kugira bakemure ikibazo ndagira ngo ugire ubutumwa ugenera abaturage badukurikira muti nuko kiriya gisambo bakirasa nta wundi muti wo kubifunga barabifunga beje ugataha ubutumwa wagenera ibindi bisambo biri hanze aha ngaha birimo kudukurikira umuti ni ukubirasa nta wundi muti cyangwa se bakabifunga kubifunga kigomba bagomba kugira ubwoba kubera ko bari kubona abagenzi babo biri kubaho kuko nta kuntu ngewe nzaba mvuye gushaka ibirayi by'umwana ngo unkurikire ugiye kunyambura ngejo bakubabarire umuti bagenzi be nibarebereho nabo ubujura babureke bakure amaboko mu mifuka reba ukuntu uriya musore ari umusore mukuru si umuntu wagenda akikorera hariya umufuka afite imbaraga zo gukora nagenda akore gushikuza abantu ntago ari wo muti baratuzengereje pe ngaya nguko rero reka ngushimire nizeye ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira njye mwe muri kumwe ni MC Seti nk'uko bisanzwe